Kinyarwanda TV turi kumwe n'umutumirwa adufitiye amakuru ashyushye. Yandi mwari mukeneye. Reka twibwire. Nge nitwa Ndayimana Jean Bosco. Nkomoka mu Murenge wa Runda, Akarere ka Bugesera, Umudugudu wa Rugoma. Ikaze ku Nyarwanda.com. Wari uyizi Nyarwanda? Nyarwanda yizi. Uyizi iki? Itangazamakuru. Hanyuma amakuru dufite kugira ngo dusobanureho neza ni amakuru ajyanye n'ubukwe bwawe. Hari amakuru dufite ko ufitanye ubukwe n'umukozi w'Imana witwa Apotre Liliane. Uramuzi? Ndamuzi. Umuyobore wageze bite ko nawe ufashe yasuka. Turi abanyamakuru tuba twashakishije. Ubukwe niba atari banza barya. Ni muri mwaka cyangwa haracyariye? Ni muri uno mwaka ariko ntabwo twe twamenye mbega igihe. Turimo guteganya mbega itariki y'iyo mbega tutari twavugaho. Ese niba atari banza ufite imyaka ingahe? Ndi mukuru. Ni ingahe nyine? Ufite imyaka 47. Hanyuma noneho tubwire nyine tubwire uduhe amakuru nyine abantu bashakaga. Apotre Liliane mugiye gukorana ubukwe. Ese mumaze igihe kingana gute mukundana ujya kumenya bwa mbere cyari ricyari? Tumaze igihe kinini dukundana. Hashizemo imyaka ingahe? Nyinshi nko muri za 25. 25 muziranye no gukundana byo bimaze igihe kinini kingana? Twakundanye kuva kera tukiri batoya yari inkumi nanjye bonsoye. Bivuze ko mwakuriye mu gace kamwe? Ntabwo twakuriye mu gace kamwe ariko ni nk'aho mbega hafi n'iwawe ni hari kwa sokuru. Uri kubarizwa hehe? Urimo kubarizwa i Runda ariko mumaze iminsi ndakusumye. Ok, ubukwe bwanyu rero burageze. Invitation ryari ngo tutahe? Ntabwo invitation yanjye izasohoka izabariya n'igihe cyose. Noneho akandi kabazo ujya umva hashize imyaka 25 muziranye. Nubwo ujya gutekereza no gutereka dukorana ubukwe, ni ikihe kintu cyabiguteye? Wumvishe ni iki kintu cyagukundishije ryari kujya mukorana ubukwe? Twarakundana kuva kera kiri inkumi nanjye ndi umusore. Biza kujya mbega aho umuntu ubuza mbega agira ajya gushaka ariko turakunda turakundana nanjye ndayashaka haza kuza n'utubazo mbega tunyuranye kuko naje gushaka ubona ashatse utari wagera aho ngaho mbwa ibintu nka bibiri wakundiye Apostle Liliane. Apostle Liliane yari umukobwa mwiza witonda ufite umuco n'umurava. Uvuze wari ugiye gukomeza uduha andi makuru ngo akantu kanyuzemo hagati? Akantu kanyuzemo hagati kuko mbega nari namukunze ubundi mvuga ko ari nzashaka. Byaje kugenda gute se ubundi? Haje kujya gutya mbega mu gihe gitoya kuko mbega umuntu akubwira ko n'umuhungu avugana n'abakobwa batandukanye noneho nza gukunda ubu ngubu aza gukunda undi mukobwa witwaga Mukaremera Alexia aba ari we shaka ariko Liliane nene namukunze mbega wenda nabishyize kuri umudamu washatse n'ubu aracyari oya yitabye Imana ryari ubwo ngubwo yitabye Imana 95 na mwana mwari mufitanye se na mwana twari dufitanye mwari mwashakanye mu buryo bwemewe n'amategeko ya leta oya twari twashakanye mu buryo bwemewe n'amategeko ariko igihe cyo gusaba kumusabira naramusabye vuba ko nzamukwa indi mihango yose igomba gukurikira rimwe. Nyuma yo byaje kugenda gute Imana kuko urumva yarahise yitaba Imana aragenda kuko itari gushaka Apostle Liliane? Naje kugira ibyago nza gufungwa noneho mu gufungwa fungirwa nibyo byari bisanzwe mu gufungwa noneho nza gufungurwa funguwe ubuzima nkubiza gukurikira amakuru ye noneho biba ngombwa ko igihe cyo kugira ngo dukundane ko twashakana kibiki. Uvuze ko wafunzwe igihe kingana gute se wari waziranga ikibundi? Bino byari byabusanzwe. Namaze igihe kingana gute? Namaze imyaka hafi 13. Ubwo wapfuye mu ryari? Napfuye mu 2007. 2007? Ukwezi kwa kabiri 2007. Kugeza ubashize imyaka 10. Ya 11. Kuki nyuma yaho se iyo myaka yose yagombye gushira mukamugiye kuba ukwe nyuma y'imyaka 10? Twaje gukundana nk'uko twakundana turagira biba ngombwa ko we yaje gushaka tumutahira n'ubukwe noneho aza kugira nawe ikibazo aza gutandukana n'umugabo we ariko nk'uko twakundanaga nanjye ntabwo nta mugore mbega nari mfite biba ngombwa kugira ngo mbega dushakane rigihe ni iki.
ngo tubwire amakuru no dufite yandi yuko nubwo ugiye gukora nuko na apostle yani ariko ngo harundi mugore ugiye guta ibyo bimeze gute hoya ntabwo umugore ugiye guta kuko umugore wanjye ni ifite nakwiye kwitabye imana none mu kwitabye imana uwo nguwo yari mukuru yaje kumurwaza muri iki gihe cyose muri ibyabo nagize njye gufungwa urumva ko mbere yitabye imana amaze iminsi ibiri yitabye imana nibwo nafashwe ndafungwa none se aya yavuga ko ari umugore wawe na cyane ko anahamya ko mumara imyaka 23 imyaka 23 nicyo yitwa iyo myaka 23 avuga ngo tumaranye ni kwiyitirira none se wa umaye mu myaka 23 muteye mutaryamana imwirimwa yavuga niki kirinike yavuga ko ari umugore wawe bibina kandi ngufiye muri gereza ntago wagiye kunaga mushatse tabara mushatse iyo mushaka mba namusabye ubye nkamukwa ubye nkajya mu tukaje mu toko ino mihango ikorerwa mbega abashakanye none ko bari gutangaza bira bintu n'uko ufite ubukwiye wowe ubifata gute iyo ni inkuru mbega na twari nava ko ari inkuru mbega itari yo amategeko y'u Rwanda arenganura iyo umuntu asebeje undi cyangwa se akaba yatangaza ibintu bishobora kumwica bihabanye n'amategeko ashobora no kumureka wowe ntabwo utagenda kumureka namureze n'ubu turi mu rukiko namurengeye ibintu byinshi kuko yasahuye imitungo yanjye antwara ibyangombwa byerekeranye by'ubutaka n'ubu kuko mbega arimo imitungo imwe arimo kugurisha nk'inka amaze kugurisha inka eshanu ariko izo nabonye bazibuze ni inka ebyiri izindi ngo zaguzwe n'abanyabutamwa bajya kuzibaga ubwo hagati aho ngaho navanywe mu rugo iwanjye nibukanywe n'abasirikare yahuje abasirikare n'abapolisi n'umurenge banyirukana iwanjye nicyo gitondo tugomba kurusura nese bakuvanywa wowe gute niba wari wari mukuri nanjye nicyo gituma mbega niyambaje amategeko ikirego gitanze nka ryari igitego gitanze kuri 23 z'ukwa gatandatu ibyo tubivuyeho kuko ndumva warabifatiye n'undi mwanzuro ukakaye reka tugaruke ku bukwe bwa nyuma apostle Liliane ni umushumba ukomeye hano mu Rwanda none mu gihe ukorana ubukwe ese wowe uri umukristo usengera he mbeze ni tempo mbeze ni tempo he gitaramo kuba ugiye gushaka umukozi w'imana uri kuri rwego ubifata gute bifata neza nk'umuhungu ukunze irakunze kandi nanjye nkaba ndi umukristo wemera kristo dusoza ngira icyo ubwira abantu bakwifuza gutaha ubukwe bwanyu dusoza mbega abo tuzatumira twishimiye mbega kwifatanya nabo mu bukwe bwacu kandi dushima imana uzabera i Kigali turacyabitegura ntabwo twafata mbega aho twakujya ariko gusaba n'ubukwa uni wakuru igitaramo murakoze cyane